Ingingo ya karindwi y'itegeko ryerekeye ubuzima bw'imyororokere y'abantu mu Rwanda ikumira abana bari munsi y'imyaka 18 kwifatira icyemezo kuri gahunda yo kuboneza urubyaro. Ahubwo itegeko rigateganya ko ukeneye serivisi bimusaba kujyana n'umubyeyi we cyangwa undi umurera kwa muganga. Nyamara uko iminsi ishira mu Rwanda, abangavu baterwa inda bakomeje kwiyongera. Hari n'ababonera igisubizo kureka abangavu bari munsi y'imyaka 18 ndetse n'ingimbi bakijyana kuboneza urubyaro bidasabye ko baherekezwa nk'uko nabo babyivugiye. Kandi pe biriho cyane na 16 barabyana. Ese kuki mutifata? Yego mana, waba wariye wahaze ukifata. Yego, bikiwe bumeze nabi. Babareke mwijyane nta mubyeyi. Iyi kuko hari abatinya kujyayo. Koko bakagira amasoni bari kumwe n'ababyeyi ugasanga nyine nizo zangaruka zibivuyemo. Kwifata ntabwo byakunda. Ubwo se wowe ngombwa kwifata bikanga. Uri zuba ridacanye cyane. Wumva ari ngombwa ko wabikora bikaba ngombwa rero ukamucika ukijyana kwa muganga. Gusa kuruboneza urubyaro nyine nabishyigikira. Imibare itangwa na Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Mije Profe igaragaza ko abangavu babyaye imburagihe mu myaka 5 ishize basaga 75,000. Ni ibintu umwe mu miryango itari ya leta yita ku buzima bw'imyororokere y'abangavu n'ingimbi bagaragaza ko igihe kigeze ngo abana b'abakobwa ari munsi y'imyaka 18 bemererwe kuboneza urubyaro, kuko n'ubundi ngo bakora imibonano mpuzabitsina bakiri bato, kabone niyo byaba bitajya ku mugaragaro. Bityo ngo itegeko rikwiye guhinduka rikemerera abana b'abangavu ndetse n'ingimbi kwifatira umwanzuro mu bijyanye n'imyororokere yabo. Birasobanurwa niyo Nshuti Pierre, umukozi mu ihuriro ry'imiryango itari ya leta mu Rwanda. Tuvuge nk'umwana afite imyaka 16 arashaka kuboneza urubyaro, agiye kwa muganga bamusabye kuza aherekejwe n'umubyeyi kandi ntashaka umubyeyi wabimenya. Umwana ejo arabizwe muri we, niwe uzi uko ameze, uko yiyumva n'ibyo akora. Twifuza ko niba umwana aramutse abashe kuyafata, yakifatira umwanzuro akavuga ati njye agiye gufata serivisi ku buzima bw'imyororokere akazihabwa. Nubwo babivuga gutya ariko hari ababyeyi bateye utwatsi iki cyifuzo cy'uko itegeko ryakwemerera abangavu n'ingimbi kuboneza urubyaro bidasabye ko baherekezwa, kuko ngo byaba ari uguca umuco, ahubwo ngo birakwiye ko ababyeyi basubira ku nshingano zabo bakaganiriza abana. Yewe ibyo ngibyo nk'umuco nyarwanda ntabwo byaba ari byiza, ntabwo nabishyigikira. Ahubwo namushyigikariza uburyo namwigisha uburyo kiyakwirinda gusamizwa inda zitateganyijwe byarushaho kumuha ubundi burere atagiye kuboneza urubyaro. Njye ntabwo nabyemera. Impamvu nabyemera ni uko numva haba harimo ni nk'aho waba umuhaye urwaho rwo gukora ubusambanyi kandi yakagombye kwifata kugeza igihe azagera imyaka y'ubukuru akabona gukora imibonano mpuzabitsina. Njyewe ku bwanjye nakemeza yuko namwigisha kwirinda. Ese haba hari ikiri gukorwa ngo iri tegeko rikumira abangavu n'ingimbi kuboneza urubyaro rihinduke? Elfas Karamage ushinzwe ubuzima bw'imyororokere y'abangavu n'ingimbi mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ku murongo wa telefone yavuze ko arimo gutegurwa umushinga wo kuvugurura itegeko kandi ngo yagejejwe mu nteko ishinga amategeko. Ubuvugizi bwarakozwe kugira ngo barebe ko bakora amandimenti ngira ngo umushinga uri muri parliament. Imibare itangwa na Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango Mije Profe igaragaza ko abakobwa bari hagati y'imyaka 15-19 bahawe serivisi zo kuboneza urubyaro muri 2018 bangana n'2,273,000 barenga, naho muri 2019 abangavu baboneje urubyaro bari munsi y'imyaka 18 barakabaka 24,000.